yeza yeza komeze fresh hanyuma amakuru akakanya hari ari kuvuga no kwishimwa Dieudonne uzwi nka Prince Kid ibereye mu kwezi kwa buki i Dubai n'umugore we Iradukunda Elisa baherutse gushyingiranwa ishimwe aherutse guhabwa igifungo cy'imyaka 5 muri gereza ni hazahabu ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda nyuma yo guhamwa n'ibyaha byo kwinezeza ku bakobwa ba Miss Rwanda ibihuha biri kuvuga ku mbuga nkoranyambaga ko ishimwe yahunze igihano yahawe icyakora inzego zitandukanye zikaba ntacyo zirabivugaho umuvugizi w'urwego rushinzwe igorora yabwiye umunyamakuru wa TV10 ko mu by'ukuri ibyo ntabyo twamenya atarageze byibura hamwe muho dushinzwe urumva umuvugizi wari buna none murangira BTR nawe yamubwiye ko nta makuru bafite ati ahubwo mwebwe mwaduha mwayaduha niba hari icyo mubiziho Prince Kid yaburanye ahakana ibyaha aregwa aza guhamwa n'ibyaha byo gukoresha undi mibonano n'umuzabitsina ku gahato bano gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina umuvugizi wari bu murangira BTR nawe yamubwiye yuko nta makuru afite urumva yuko Thierry nawe cyangwa se uyu muvugizi wa Libo nawe aravuga ati nta makuru twebwe dufite yo Prince Kid ari ahubwo mwebwe muyaturusha muri bo kubivuga ari hehe nibyo njye mvuga ati mwabantu mwe ibintu mujye mutangaza mujye munitondera gusa ibihuha bivuga yuko Prince Kid ntigeze agaragara mu rukiko igihe baba bari kumusomera byavugaga yuko ibereye mu kwezi kwa buki yibereye hehe Dubai ahubwo ikibazo kano kanya gihani ni kimeze gita ati SK Prince Kid aragaruka mu Rwanda aze yitabiye cyangwa se aze avuge ku bihano byiwe ni ikibazo gikomeye abantu bakomeje kwibaza bati se Prince Kid koko azagaruka hano mu Rwanda abantu bamenye ko gahunda zimeze noma sana muze noma sana noma sana sinzi yuko bamwe baravuga bati SK wawe wabuzi ko kwanza kano kanya gire ziri kugira majanja kandi ukabutari mu Rwanda ukaba wagaruka gute kindi kibazo nanone kibazwaho kiri kwibazwa n'abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga zitandukanye ni gute umuntu yari gukurikiranwa ari hanze cyangwa se ari gukurikiranwa n'inzego asohoka igihugu bigakunda ni yindi noma nayo abantu bari kwibaza gusa kimwe twibazaho kimwe tunakurikirana uko inzego ziba zinabishinzwe kandi ziri kubikurikirana niyo mpamvu kano kanya tuba tunazizi gahunda kuno zazigomba kugenda Prince Kid rero yakatiwe imyaka 5 ni hazabu ya miliyoni ebyiri reka dutirindire turemenye Prince Kid zava muri Dubai mu kwezi kwa buti hanyuma aza kurikiranwa cyangwa se azigumira yakwamba avuga ati njyewe ubu ngubu narakwamye ubu ntabwo twamenya ngo bimeze gute niyo mpamvu kano kanya dutegereje ngo tumenye wa one nta mpamvu yo kugira ngo twirukanke mbere y'umuziki ahubwo tujye turi ku muziki ukinwe hanyuma dusobanura umuziki uburyo wakinwemo niyo gahunda kugira ngo ibintu bigende neza bivuze neza mu magambo ameze gutyo tujye turekwa umuziki ukinwe hanyuma none twebwe tuze dusobanure umuziki uburyo wakinwemo ibyo byiza kugira ngo ejo neje bundi natwe tutazaba dufite ibibazo bitandukanye hanyuma ikindi Prince Kid tutse ko yahoze ategura icyo bita Miss Rwanda ari cyo ari mu cyo bita Rwanda Inspiration Backup yari company yo ategura Miss Rwanda hanyuma noneho akaza gushinjwa ibyaha byinshi bitandukanye aho yavugwaga yuko abantu benshi yakoreshaga hariya yabakoreshaga ibiko yishakiye cyangwa se n'ibikorwa bitari fresh ariko inkiko ziza kumurekura zivuga yuko akomeza gukurikiranwa ari hanze ariko noneho right now bamaze kumukubita 5 years ariko n'imyaka 5 agomba kujuririra afite iminsi 30 kano kanya yo kujurira kano kanya nubwo yaza hano akinjira mu Rwanda kano kanya ntago yemerewe gufungwa ishwi ahubwo yaza agakurikirana dosiye yiwe hanyuma mu minsi 30 yaba ataragira icyo akomveka ubushinjacyaha cyangwa se yaba ataragira icyo yereka ubushinjacyaha ko nta kibazo gihari hanyuma akaba aribwo ashatirwa akajyana hehe hariya muri gereza ya Mageragere n'ubundi aho nubundi yahoze acumbikiwe yamaze hafi igihe cy'amezi atera kuri 3 cyangwa 4 ariko aza kurekurwa ku mpamvu z'uko bavugaga ati atanga ingwate hanyuma ariko baravuga bati ugomba no gukurikiranwa uri hanze hanyuma ikibazo rero gihari iyo umuntu ari gukurikiranwa ari hanze abagomba kugira gute
abagomba kwitaba ubushinjacyaha agomba kwitaba inkiko n'ubundi nk'uko bisanzwe, ariko Prince Kid we yageze gutya yigera mu kwezi kwa buki. Rero abantu baribaza bati si umuntu yaciye kandi n'ubundi abagomba kugira gute, abagomba kwitaba inkiko cyangwa se abagomba kugira ibyo akurikiranwaho abatagomba kurenga igihugu? Ibyo ni izindi nomba tutagomba kwivangamo. Ubwo ngubwo inkiko zazizi neza ubwo ryo gahunda zose zigomba kubigenzamo. Twe bicyo twatubazanye nuko kano kanya Prince Kid amakuru kuvugwa cyangwa se ibihuha birimo biravugwa nuko atari mu Rwanda, atari kubarizwa ku butaka bw'u Rwanda, kano kanya kubarizwa ku butaka bwa hehe, bwa Dubai. Ariyo mpamvu atigeze anagaragara hehe mu rukiko hariya igihe yakatirwaga imyaka igera kuri 5. Imyaka 5 myinshi brother, imyaka 5 muri gereza ushobora kugaruka umwana yaragiye yirukanka ageze no mu bwenge bufite, ahubwo abaza ngo dadari hehe. Nabantu mwe mpora babwira nti mujye mwitondera ibintu dukora hano kuri yisi, ibintu byo guhubagurika, ibintu byo kugenda twishora mu bintu tutazi, tujye tubyirondera kubera ira yuko imibiri yacu tutaye kontroleyo izagira gutya dushyire mu bibazo. Ni dushyira mu bibazo hari abashinzwe gukura cyane ibyo bibazo zisanga tuzashobora gukontrola ikintu na kimwe ku mubiri wacu. So ibi nibyo kano kanya uwitwa Titi Brown ari muri gereza zira. Ibi nibyo Prince Kid kano kanya yageze ku myaka 5, nibyo yumwahagije muri iyi minsi inakomeye cyane kuri we. Uribaza ngo wowe uzabyitwaramo gute ejo neje bundi nugira ahantu nkaho ngaho? Niyo mpamvu mwabantu mwe tujye twitonda cyane, tumenye uburyo tugendamo, dukurikiza amategeko atugenga agenga igihugu cyacu kugira ngo duhane gusiga cyangwa se gusigasira ibyo tumaze kugera ejo neje ngo tutazumirwa. So sinzi impamvu uyu munsi ndi kumva cyangwa gutanga inama nyinshi ku bantu b'aba YouTube akenshi n'abantu bari famous, no kwitonda cyane kubera yuko ubuzima babayemo cyangwa se ubuzima benshi babamo n'ubuzima bubahuza n'abantu kandi abantu baba bakunda. Abantu rero iyo babakunda buri wese aza afite amarangamutima yiwe. Icyo usigaje wowe ubwawe no kugira ngo kontrolere handling icyo kintu kugira kitaza kugira gute, kitaza kukugonga, kitaza kuguteranya n'abantu, kitaza kukugonganisha n'amategeko. Ukubera yuko amategeko yo ntago avuga ngo uri umustar, amategeko nta muntu n'umwe uba hejuru y'amategeko. Amategeko iyo yakugonze araguhana. So be careful guys, be careful. Icyo waba uricyo cyose, uko waba uri umustar kose, mujye mwitonda, mujye mwitonda cyane cyane kandi cyane kubera ko ejo neje ubundi ushaka gusanga ubustari bwawe bukuvuriye mu buvumo umwaka w'igihe cyose. So niyo mpamvu njyambwira abantu be careful, be careful cyane kugira ngo ejo neje ubundi mutazisobanura muri kuvuga mote se iyo twabyari kugenda gutya baje gutya byaguye iyo menya nimbi mu buzima mutelling iyo ni kubwira abastari bose aho bava bakagera mutazigira muze kino kino. Titi ni cyazize amaze imyaka hafi igera kuri 3 muri gereza. Prince Kid kano kanya ari kwirukanka, ariko n'ubundi amategeko aracyamuri inyuma. Ukibaza ngo bino bintu byagenda gute? So iyo warinze umubiri wawe rero wawuhandurinze kugira ngo ibindi bikwinjirire biragorana, burya be careful guys.